Beni dağıtan da hastamızdan izin ver. Yesu Kristu atuvan bu yuku masaraba. Ya mazina ni Jeanne Francine nkuko tubana kuri uyu munara. Bari basabye ko ngomba gutanga ubuhamya ku uyu munsi. Ubwo rero ubuhamya bwanjye ubusanzwe ni ubuhamya burebure cyane cyane ku buryo hari igihe bumara n'amasaha n'abiri, ariko ndagerageza rwose mvuge muri gake cyane gashoboka. Ubwo rero nk'uko mubizi, amazina ni Jeanne Francine, yandi umubyeyi ushima Yesu, nakiriye agakiza muri 2004, nkakirira muri Malawi. Ubwo rero nkaba nturuka muri famiye y'abakristo b'abakatolike, ubwo intambara itera, mbese niho nakuriye kugeza mbo Yesu anyijije mpaye agakiza. Ubwo rero na ntambara iteye, narahunze nyura mu bihugu bitandukanye, nyine nyura muri za ngira Kenya, nyura Malawi. Ubwo rero muri Malawi nanyuze na Kongo, ariko ubwo nabanje Kongo, ngera Kenya, ngera na Malawi. Ubwo muri Malawi rero niho nakiriye Yesu, niho Yesu yanyerekeye mu bikomeye. Ubwo narongorwaga n'umugabo, ubwo mugabo donko yari afite undi mugore, ariko ni umugabo yabaga mu Bubiligi. Noneho yari umugabo w'umukire cyane, no mu Rwanda arasanzwe, yari umukire akora business ikomeye cyane. Ntago ndi bumuvuga izina kubw'umutekano we, kuko na n'ubu aracyariho kandi aracyakora. Noneho ubwo yabaga mu Bubiligi afite amafaranga, kuko no mu Rwanda yari umucuruzi. Bageze rero muri biriya bihugu, murabizi muri ibi bihugu nta kintu umuntu yakora w'umucuruzi wo mu rwego rwo hejuru, kuko muzi ko abazungu ari bo ubucuruzi bubari mu maboko. Noneho agezeyo abwira umudamu we ati, rero dore n'ubundi twe dusanzwe turi abacuruzi. Ubwo bageze mu Bubiligi cyangwa ati, ndashaka yuko uza tukajya muri Afurika tukongera tugakora umurimo wacu w'ubucuruzi. Umudamu aravuga ati, ngiye sinshobora gusubira muri ati ndashaka ko dusubira ati ndashaka ko dusubira muri Afurika noneho tugakora umurimo wacu w'ubucuruzi. Ati, dore abana bacu bamaze kuba bakuru, tuzabasiga tujye tuza kubasura nta kibazo. Umudamu aramwangira pe, aramubwira ati, ntabwo ngiye nshobora gusubira muri Afurika, muri biriya byondo, muri iriya mikungugu, muri iriya myanda. Ati, ntabwo nasubirayo. Ngarambwira ati, okay, nubwo bwose utasubirayo ariko njyewe nzajyayo, kandi rwose ati, ntabwo nshobora kwicara nta kintu nkora. Umudamu aravuga ati, waretse ukaguma hano ko dufite amafaranga menshi, ati tukazayarya, hanyuma rero ko azashira natwe dukuze tutwipfiriye. Ubwo murumva nyine amafaranga bari bafite uko angana. Umugabo aramubwira ati, ntibishoboka, ati njyewe ngomba rwose n'ubundi gusubirayo nkakora. Umudamu aravuga ati, genda. Umugabo aramubwira ati, ariko nubwo bwose umbwiye ngo ngende, aramubwira ati, ningerayo n'ubundi nzashaka umudamu, ntabwo nzabaho gutya. Ati, urabona, mbese aramusobanurira. Umugore niba yaragira ngo umugabo aramukinisha, ntumbaze. Hari igihe abadamu nyine baba batesi, ugasanga barateta mu bintu bikomeye. Arambwira ati, reka genda, njye ntabwo njyana nawe. Ubwo umugabo araza za muri Malawi, aza gutangira business. Nimubwira ngo uwo mugabo yari afite amafaranga, bene data, yari afite amafaranga ya yandi nanjye yari yarandenze mu by'ukuri. Noneho ubwo aramubwira toke, ubwo umugabo araza atangira business, aratangira aracuruza rwose, ashinga ishopu rikomeye pe yakora. Sinzi niba hari abantu bazi muri Malawi haba hari amashopu manini cyane agenda aranguza. Ubwo rero nawe iyo shopu ye yararanguzaga. Noneho ubwo ageze aho ngaravuga ati, ibyo byose ngomba gushaka umudamu umfasha gucuruza, umfasha kujira uyu mutungo. Ati, kuko bibaye byinshi. Ubwo abwira bene b'abakungu bo muri Malawi nyine b'abakire, barabwira ati, rwose mwe mumenyereye hano, muhamaze igihe kirekire. Ati, ndashaka ko mumfasha, mukamfasha gushaka umudamu. Ubwo nyine bagerageza kumushakira, ariko nyine ntibyakunda. Ubwo
reka mvuge ko tombora ni njye yaguyeho kuko bamushakaga bari benshi ye ku buryo n'abagore b'abagabo bamushakaga aho ubushuti kubera ukuntu nyine yari akize. Ubwo rero turahura njye nanjye reka mvuge ngo nari umufiyeme nari mfite umwana ariko ntabwo nari mfite umugabo nyine. Noneho umugabo turahura tugira ubushuti ubwo nyine mba umukopine we ubwo nyine muri ryo basigaye bavuga ba girlfriend numva ariryo zina risigaye ririho cyane. Ubwo tuba inshuti rwose tuba inshuti birakomera. Ubwo twabaye inshuti igihe gisa nkaho ari kirekire gatoya kuko we mu mutima yari afite ko ashaka kungira umudamu ariko njye sinari mbizi. Noneho muri uko kugushaka umudamu yashakaga kwitonda kuko yari afite ubwoba avuga ati none nazapfa gushaka umuntu uwo ari we wese wenda akaza ari nka mujura. Uzi ko hari abadamu bagenda bafite imitima ibiri nawe ntabwo yari atuje avuga ati umuntu ashaka kuzaza ashaka kunyiba akanyibira umutungo ntaza ari umwana mwiza kandi uwo mugabo we mu by'ukuri yashakaga umudamu uri wone tuzamufasha. Ubwo se purusura ko twakundanye igihe gisa nkaho ari kirekireho gatoya ubwo kaza kundeba rwose aranshima muri icyo gihe twabanye abona nta bujura mfite abona nta buryarya afite abona nta donc abona mbese ndi Francine nyine. Noneho ubwo adesida nyine kundongora nshyira mu rugo ariko ntabwo twigeze dukora amaseremoni wenda ngo tujye mu rukiko cya oya twabanye gutyo ariko nyine bitabujije ko nari umudamu we. Ubwo anshyira mu rugo mba mu rugo gihe gitoya nako nahise njya no gukora ndatangira nyine njya ku kazi kuko nicyo cya mbere yanshakiraga. Ubwo ndakora ariko bene data nimureke mbabwire uwo mugabo yari afite amafaranga uwo mugabo yari akize nikubwira ngo yari afite amafaranga wumve ngo yari afite amafaranga nakoraga nyine muri kesi urumva njye nabaga mfite abakozi benshi cyane njye nakoraga kuri kesi ariko naheraga mu gitondo mbara amafaranga bindi bikananira ibindi tugapanga mu makarito mbese it was too much njye byari byarandenze. Noneho umugabo ubwo turakora turacuruza rwose noneho aza gushaka ko arambwira ati mva ro Francine ndashaka ko business ya hano tuyifunga ndashaka ko tujya muri Kenya ngo hari ahantu yari yabonye business nshyashya nyine arambwira ati ndashaka kujya gukora business nshyashya ati muri Kenya. Ndabwira ko nta kibazo niba wumva ariho uzabona tuzunguka cyane nta kibazo arambwira ati rwose ubwo narabitekerejeho kandi nabidesizeho ko ariko bigomba kuzagenda. Ndabwira nti ke nta kibazo ubwo dufata umwanya bitekerezaho ku buryo ibintu byo muri amaze gufata umwanzuro neza abwo adesida tudesida kwimuka arambwira ati rero mbere yuko twimuka mbere yuko njya kureba tere yaho tuzaba n'uko bimeze ambwira ko ashaka kubanza kujya mu Bubiligi. Ubwo murabyumva nyine igihe cyarageraga akajya gusura urugo rukuru mu Bubiligi ubwo urugo rukuru rwari mu Bubiligi urugo ruto rwari njyewe nyine njye wari uri ku kigega nyine cy'amafaranga. Noneho arambwira ati rero ati mbere yuko twimuka ati ngomba kubanza kujya muri Belgique nkareba umudamu urabyumva nyine ati hari n'abantu bakoranaga inshuti ze ngo nabwo hari ibyo bagombaga kuvugana byanjye n'amabusiness ntavuga noke ntarambwa tugo nzabanza ngende njye mu Bubiligi nimva mu Bubiligi nzaca muri Kenya ubwo ndebe ibya business ubwo urumva ibintu byo kwimuka ntago ari ibintu byoroshye gushaka amazu urumva yagombaga no gushaka amashuri y'abana urumva nari mfite utwana tubiri dutoya akana kanjye k'agahungu na ka kandi mwibuke na wa mukobwa mwibuke nigeze kubabwira mu buhamya wa grand sœur ubwo buri teka nyirumva twabaga turi kumwe nako kari kakiri gatoya kuko byari mu bihumbi bibiri na gatatu gutyo. Noneho arambwira ati rero ngomba kunyura muri Kenya
ati nimva mu Bubiligi ati ubwo nibwo nzanyura muri muri Kenya ati ndebe uko bimeze ati hanyuma ubwo nzava muri Kenya ati nza kukureba hanyuma ndeside okay niba ngomba kukujyana cyangwa se niba hari ukundi bizagenda simbizi ntabwo no ken tapu nta kibazo ubwo umugabo wafata urugendo ajya mu Bubiligi akora ibyo yagombaga gukora avugana nabo yagombaga kuvugana ubwo arangije avuye mu Bubiligi anyura muri Kenya akora ibyo yagombaga gukora ariko ni muri cyumba bwire bene data ni muri cyumba bwire inshuti z'umusaraba ni muri cyumba bwire bantu twamenye Imana dufite Imana nyamana dufite Imana ikomeye dufite Imana ni muri cyumba bwire ni muri cyumba dukomeze icyo twakiriye hatagira dutwara ikamba ryacu ubwo umugabo araza nyine akora ibyo agombaga gukora ariko we umugabo wanjye yari afite ibanga ntarinde burya bene data Uwiteka Imana yacu yaduhishe ibanga yaduhaye byinshi yaduhaye kumenya byinshi ariko yaduhishe ibanga kubereba mu mutima w'umuntu yabigize ibanga rwose yabonye ko ari we ukwiriye kugera mu mitima yacu kuko ni nawe ugira ibanga edayeri yatabiduhisha ntacyo twari kubeshyana uwo mugabo wanjye rero ubwo butunzi bwose yari afite ayo mafaranga ayo mamodoka ibyo bintu byose yari afite ahantu yabikuraga ibanga yari afite yabikuraga kwa Satani yabiheshwaga na Satani ayo mashopu ayo mamodoka ibyo byose yabiheshwaga na Satani noneho rero ubwo yari yaragiranye igihango na Satani kimeze gutya mbere yuko uwo mugabo yatangiraga business yagombaga kubanza gutanga igitambo igitambo ni ukuvuga ya n'umuntu nyine yatangaga abadayimoni bakaza bakamunywa amaraso bamara kumunywa amaraso nyine umuntu agapfa abadayimoni bakagenda igitambo kikaba kirabonetse umuntu yakora business yakunguka nuko noneho ariko icyo gitambo yatangaga ntago cyabaga ari igitambo icyo ari cyo cyose cyabaga ari igitambo conditionnaire nuva ngo yagombaga gutanga umuntu akunda wa wunda akunda koko mu buzima bw'akunda nuva ngo nawe iyo yamutangaga iyo yamaraga gupfa nawe yumvaga sigaye afite agahinda afite umubabaro avuga ati mbuze umuntu mu buzima bwanjye kabisa sinzi ko nzabona umuntu wundi ushobora kumusimbura ngihe igitambo abadayimoni babaga bashaka urumva ko nawe babaga bafitemo gahunda yo kumubabaza nyine ibya Satani ntago ari ugukina bene data noneho kandi ariko nanone bari nawe bari baramuhaye isezerano barambwira ati muri ibyo ari byo byose nta tuzajya twica abandi ariko umugore wawe n'abana bawe barashinganye ntago rwose tuzabakoraho mu by'ukuri nibo bantu bonyine bari bashinganye abandi bose bashoboraga yashoboraga kubatambaho ibitambo babagapfa ubwo rero kenshi yakundaga gutanga abakozi akoresha ko yabaga afite business nini cyane imusaba gukoresha abakozi benshi nk'ubwo iyo shop yari nini cyane dufite abakozi benshi ku buryo kureba byari byoroshye kukurebamo umuntu umwe nyine akaba yamutanga ubwo rero murumva kubera ko yari agiye gukingura business nyine muri Kenya ye abademo nabo bwatuva rero wakingwe business muri Malawi iba bien igenda neza none ugiye gukingura business hano Nairobi kandi muri Malawi nta gitambo wigeze uduha atu rero kugira ngo ufungure hano ugomba kuduha igitambo okay umugabo aravuga ati nta kibazo rwose ati igitambo cyanyu rwose ndagifite ndakibaha ubwo hari umuhungu n'umugabo ya wadukoreraga yari umushoferi wacu yari umwana mwiza vraiment noneho umugabo wanjye yaramukundaga cyane yaramukundaga bikabije biteye ubwoba ku buryo nanjye sinumva uburyo ki rwose umugabo wanjye akunda uwo muhungu bigeze aho ngaho okay uwo nawe yari umugabo yari afite umudamu n'umwana ya yaragiye no kugira abana babiri noneho ubwo ariko hagati aho uwo mukozi wacu yarakijijwe amina yari umurokore yakoreraga Imana icyo gihe yari perezida wa korari aho ngaho
ndashima Yesu ndashima Imana ubu rwose yamuhaye promotion yabaye promoted ubu ngubu na ni pasteur nawe aba hano muri America noneho kuko umugabo wanjye yamukundaga niwe yadesize gutanga arababwira ati rwose hano mfite umuhungu nkunda cyane muramuzi atunga ubu nyine arababwira ati nuriya mbaha abadayimoni batrikada baturiya ntago tumushaka baturiya ntago tumushaka amaraso ye ntago twayanywa amaraso ye ntago akorana na yacu atedaye n'amaraso yaratunukira ntago dushora kuyafata umugabo nyine biramuyobera ati noneho se ubwo mujye hakijije inganyo wa demon nabwo yatuyariga ati ntugire ikibazo noneho natwe rwose twihitiyemo dufite igitambo natwe twarirebeye ati noneho nitwe twihitiramo umugabo aravuga ati nta kibazo rwose mwihitiremo abademo navuga ati uzi igitambo twahisemo turashaka uriya mudamu wawe mushyashya uriya Francine yebaba we umugabo bise biramuyobera mu byukuri nawe byaramutunguye murumva yarahanye igihango na satani satani nawe yari yaramuhaye amasezerano ko atazamukorera ku mugore atazamukorera no kubana so umugabo yari yaribeshye yibwira ko ahari nanjye ndi umugore ariko mu byukuri bene data ntabwo nari umugore umugore wa kabiri ntabwo aba ari umugore aba ari umujuru aba yaje gutera agahinda mugenzi we aba yaje kwiba ibya mugenzi we abarinda yareka mbivuge sintinya kubivuga kuko Kirisita ayo mazina yose mabiya yankuyeho ubu nanjye yangize umubyeyi ushima Yesu ndamushima kandi ndamuvugira nkavuga imirimo ye n'ibitangaza bye yakoze mana yacu ishimwe cyane noneho umugabo aribeshya aravuga ati ubu ngubu ubwo Francine ari umugore wanjye ntago bashobora kumusaba agiye kwirotruva ni njyewe basabye bene data kubera ukuntu umugabo yankundaga kubera ukuntu twakoraga mu by'ukuri twari tubanye neza nta kibazo cyari gihari mbese yarankundaga numva nguwe neza numva mbese pe numva ubuzima nanjye burimo bugenda ubwo ntago nababwiye mu buhamya bwanjye uburyo ki nari naragerageje kujya i Burayi igihe kinini bakuru banjye baza kumfata ubwo nabwo ni ubuhamya bunini cyane nabusimbutse nababwiye ko rwose ndi bugerageze nkakora resume gake gashoboka ubwo ngubwo rero nabwo ni ubuhamya ukuntu nashatse kujya i Burayi igihe kinini bikanga ubwo noneho ndavuga ningize Imana rwose none nashatse kujya i Burayi biranga none niboneye umugabo n'undi ni umunyaburayi afite nationalite y'Ububiligi nta kibazo mbese murumva numvaga mu by'ukuri nashubijwe umugabo nawe ankunda rwose ankunda ku buryo abantu bose batangazwaga n'ukuntu uwo mugabo ankunda mugabo rero aha dayimoni bati turashaka uriya mudamu uyu mugabo biramuyobera arababwira ati ntacyo rero ati umudamu rwose mugende mumwamaraso urumva nyine ubwo yarantanze nagombaga gupfa arababwira ati ariko mumbabarire rwose nubwo ari bwo bwose ari bupfe ati mumbabarire mugende mumwamaraso yanyu atari ko umurambo umubiri we muwumpe nkushyingure nishingurije umudamu mu cyoro ndamukunda ati muhe icyubahiro cye cyanyuma abademoni bati ntacyo rwose ugende icyo dushaka ni amaraso ni ayacu ati inyama ni izawe turazigusigira haleluya ariko bene data ndashima Yesu ko amaraso ye n'ubundi nicyo gitambo kizima amaraso ye hamenetse amaraso Yesu ntandi maraso yagombaga kumeneka mana yacu shimwe ubwo umugabo nyine amaze kubwira abadayimoni nyine ko bagomba kunyica ubundi abademoni nabo baravuze bati byaradutangaje ubundi iyo ababwiye ati mugende iyo amaze kubaha uruhushya ati mugende mu mwica ubwo nyine baraza bagahita bakwica n'ibyo nyine noneho ubwo umugabo icyo gihe hari nijoro rwose ananga noneho ubwo yumvaga ko mu gitondo bari bumutelefone aho narindi nyine muri Malawi we yari ari muri Kenya
ubwo yumvaga ko mu gitondo bari mu telefone bamubwira bati ngwino utabare umudamu wawe yapfuye. Ariko ndashima Imana bene data, kuko uko ubwo yari yiteguye ko bari mu telefone bamubwira ko napfuye, ahubwo mu gitondo uwo munsi ukurikiye ni njye ubwanjye yatunguwe no kumva ari njye ubwanjye umutelefonye mubwira amakuru. Mana yacu ishimwe. Ubwo rero akimara kuntanga kuko yumvaga ko birangiye, yahise abyuka mu gitondo ngo aragenda ngo agura serikeye nziza, ubwiza bwayo ntumbaze niba yari zahabu niba ari iki ntumbaze, ngo aragenda agura indabo nziza, ni ukuvuga ko ategura ikiriyo uko biri bugende nyine mu kunshyingura. Nuko abadayimoni nyine ubwo nyine baraza, yemwe bene data, nagize intambara zikomeye, abadayimoni nyine baza baje kunyica, sinari nzi ibyo ari byo, baraza nyine barantera, ubwo nyine bo baje kwica. Noneho mu gihe ndyamye nsinziriye, Imana yacu ishimwe, bene data, mureke mbabwire, hari igihe abantu bavuga ngo umuntu ngo yaryamye ari muzima, ngo hanyuma ngo mu gitondo abantu baje kureba basanga yapfuye, ugasanga abantu bavuze ngo yishwe n'umutima, kandi umuntu mu buzima bwe ntigeze arwara n'umutima. Umuntu yaryamye adataka n'igicurane, ariko mu gitondo ngo yishwe n'umutima bwahe. Abantu benshi bapfa gutyo by'amayoberane bishwe n'abadayimoni, ariko nta muntu ushobora kumenya nyine uko biba byagenze, kuko nanjye niko byari bigiye kungendekera. Abadayimoni baje nijoro nyine baje kunyica, nizo koko baraza barinjira mu mubiri banywa amaraso. Ubwo mu gihe batangiye nyine kunywa amaraso, Kristo abankoze bumba ndakanguka, nsanga nyine ubwo byahindutse, nsanga ndenda gupfa. Ubwo ntago nabikubwira ngo byumve, njye byari biriho ninjye binanira kubisobanura mu by'ukuri uburyo ki byari bimeze. Ariko noneho ndakanguka kuko Kristo yari ampagazeho, ntabwo byari kwemera kuko yari amfite umugambi mu gihe gisa n'iki. Noneho yagira ngo nzamuvugireyo gahora ku ngoma. Noneho ndakanguka nkangutse, numva byakomeye, numva mu mutwe nta kigenda, numva mfite ubwoba bwinshi cyane, numva mu cyumba bimeze nabi. Noneho ndavuga nti noneho kubera ubwoba bwinshi nari mfite ntago namenye ibyo ari byo. Ubwo ndagenda mfata abana ndavuga reka, kubera ko muri kino cyumba kinteye ubwoba kandi nkaba numva mu mubiri wanjye ubwo byari byahindutse ntazi uko byagenze, ndavuga reka mfate abana noneho mbajyane mu cyumba cyanjye, njyewe njye kuryama aho abana bari baryamye. Nuko ubwo ndabafata nyine ndabajyana mu cyumba, njyewe njya kuryama aho bari baryamye. Ubwo hari umukobwa wari wansuye, nawe yari umurokore ariko yari yarabivuyemo, yari yaraguye, yarisubiriye mu gusambana, yarisubiriye kuraguza, yarisubiriye kujya gushaka bene twa duti bashyira mu mavuta ngo abantu babakunde, n'ibyo yiberagamo. Nuko ubwo abana nyine mbajyana mu cyumba, noneho njya kuryamana n'uwo mukobwa. Mu gihe ntangiye kongera gufata agatotsi ngo nsinzire, yewe bya bintu birongera biragaruka nyine, noneho biramfataje, noneho byenda kunyica, biraza nyine binywa amaraso, n'abadayimoni nyine umutima numva ugiye guturika, numva umutima ugiye gucika. Ubwo mpita nkangura Christine, wa mukobwa nyine, nubwo ntibyuka unsengere, nibyuka unsengere ndapfuye, nk'ibintu byaneye, ni rwose nimbabarira, mbabara wowe ukabyara unsengere. Nuko ubwo arabyuka, nimureke mbabwire bene data, kumenya Yesu ukamuvaho ni akaga gakomeye, kumenya Yesu ukongera ukamurekura ni ingorane zikomeye. Kubera ko umukobwa yari yaramenye Yesu akamuvaho, naramubwiye ngo nasengere, noneho yansengera nkumva aravugira kure, nkumva ururimi rwe ntago ruva mu kanwa, nkumva mbese ameze nk'umuntu urimo kuvugira mu mwobo hasi, nko muri metero 10 cyangwa 15 z'ubujyakuzimu, nkumva ni nkaho ariho arimo kuvugira, ko sinumvaga ikintu avuga. Kubera ko yari yamenye Yesu arongera amuvaho, ndavuga ni Kristo ntabwo urimo kusengera, nireka njyewe nisengere rwose. Ubwo ndaterura isengesho ndasenga, numbaze ngo nasenze gute, numbaze ngo nasenze mvuga iki, simbizi icyo nzi icyo nuko nasenze,
kandi narasenze isengesho ryanjye mu ijuru bararyumva kuko nkimara kuvuga ngo amen abadayimoni noneho bahise ubwo nari navuzemo Yesu murabyumva noneho abadayimoni bumva Yesu nabo bacika intege zo kwica ubwo iryo zina ribari baciye intege noneho baratangira ahubwo bari noneho bari manifesta inyuma biragaragara ko mbere bari bari imbere gusa utamenye ibyo ari byo noneho inyuma baratangira nyine bakora manifestation tangira mpinda umushyitsi ibintu nyine birakomera bigaragara koko hari izindi mbaraga zari zindimo noneho Christine umwumva ko yari umurokore kazi yari abizi by'abadayimoni njye mu by'ukuri nabyo narinze arambwira ati kigozi we ati abadayimoni baguteye ati dore ataba n'abadayimoni ati nuko nguko bafata ati kandi shawo abadayimoni barica ati yo baje baba baje kwica umuntu ati rero ati nta kintu gishobora kubakiza ati kereka ati iyo wemeye ukihana ugakizwa bakagusengera ukakira Yesu noneho kuko n'abadayimoni nyine bari bamaze kumujyamo kugira ngo antere ubwoba akavuga ngo kandi rero ngo reka nkubwire ngo ubwo se ngo wakwihana ngo ubwo se wakwemera gusiga uriya mugabo agaseka cyane ngo shagura apfuye ahubwo wowe ngo birarangiye ndavuga ya Kristo mbabara umbwire bihana bate bigenda bite umuntu aba umurokorate kugira ngo mbone ikintu niba hari ikintu gishobora kunyiza ibi bintu ntinagikora rwose kugira ngo nyine ambwira ati kereka nukizwa ndavuga ntibakizwa bate none ubwo nyine yaransekaga cyane kandi ngiye ndimo gupfa noneho bene data nagiraga inshuti nyinshi nagiraga icyo gihe nakundanaga n'abarokore cyane nibo bari inshuti zanjye kuko muri ako gace nibo bari bahatuye ari benshi nk'abikundira nibo nagiraga b'abakiriya cyane mbese bari inshuti zanjye pe noneho ndabatelefona ubwo abademoni bakoze ikitwa kujya muri network barayica pe uwo muntu wese telefonye network ntayo undi telefonye nagira imana namubona bakambwira ati nawe ari yaraye ku ishop undi gutyo guhera saa tanu kwa abademoni baje saa tanu umurokore wabashije kungeraho bwa mbere aje mu rugo yahageze saa kumi za mu gitondo kandi ubwo guhera saa tanu murumva nari ndi mu kuntambara nari ndi ku rugamba rw'abadayimoni sinzi nuko babarwanya sinzi n'iki ni ugusenga gusa nuko ubwo umurokore abarokore baraza arambwira ati se njyewe byagenze gute ubwo ndabasobanurira ye barambwira ati wo gacwe bati watewe rero bati rero ikintu gikiza ibyo bintu nuko wemera ukaba umurokore barambwira ati si uremera kuba umurokore ndavuga bene data kubera ukuntu nari imeze kubera ukuntu ibyo bintu byambabazaga kubera naravuze nti rwose niba ndamutse mbaye umurokore ibintu byakira ni mwebwe gusa mumbwire ariko kubera ko bari banzi baratekerezaga kuko uyu mudamu tutigeze tura n'umwitoro udasobanukiwe n'iby'imana ni gute yasobanukirwa n'iby'imana akareka biriya bintu arimo bumvaga kubera ubukire nari mfite bumvaga ntashora gukizwa ngo mbireke kandi mu by'ukuri bene data nubwo bukire na nubwo bwari ubwanjye nababwiye ko bwari bufite nyirabwo noneho ubwo barambwira ndavuga nti njyewe niba gukizwa bishobora gukiza ibi bintu mumbwire uko bakizwa njyewe ndakizwa nuko barambwiye ubwo batelefona pasiteri bambwira ati madamu runaka yagize ikibazo none arashaka gukizwa pasiteri ati Francine ashaka gukizwa nawe biramutangaza ati ubwo ngubwo muze kumuzana noneho tuvugane ngo mu gitondo baburakeye ndagenda mvugana na pasiteri ndamubwira byose ahubwo atese ati witeguye kwakira Yesu koko ni pasiteri niba Yesu ashobora kunyiza ibi bintu akaba ashobora uku kuntu umeze ni njyewe rwose Yesu ndamwemera kugira ngo ankize bene data naravuze uko navugaga nti niba barambwira bati rero nta kindi kibikiza wizere Yesu wizere imbaraga za Yesu wizere amaraso ya Yesu ibyo bintu bizagukiza akibimbwira byahise biza mu mutima wanjye mbese biromatana nk'uko ifu iyo ufashe ifu ukavanga n'amazi ugakora ubugari udashobora kongera kuvangura ngo ufate ifu ku ruhande ngo wongere ufate amazi uyashyire ku ruhande iyo bibaye ubugari biba byaba ubugari nyine niko nanjye nahise nomatana na Yesu ku
kugeza na n'uyu munsi. Mu mutima wanjye hitazamo kwizera Yesu, ndavuga nti uwo muntu uzanyiza ngomba kumwizera gusa, nayo maraso ye ndayizera, nti nizo mbaraga ndazizera, nikubera ko ibyo bishobora kunkiza. Bene Data, tujye twizera. Hari imbaraga z'igitangaza muri Yesu, hari imbaraga z'igitangaza mu maraso ya Yesu. Hari uguki iyo tuvuga ya maraso ya Yesu, umurembyo narimbye ngo ari ya maraso ya Yesu arantangaza, ari ya maraso ya Yesu arantangaza, ari ya maraso ya Yesu arantangaza, ari ya maraso ya Yesu arantangaza. Nanjye ari amaraso ya Yesu yarantangaje, arantangaza, na n'ubu aracyantangaza, na n'ubu iyo nyatekerejeho mfata umwanya nkayatekerezaho, nkumva arantangaje, nkumva birandenze kubera ukuntu nayabonye. Nafise kuyizera no kuyahamagara, urayihamagara agakora imirimo ako kanya. Ngo ndabyizera gutyo, maze kwizera koko aranyiza. Ubwo nakomeje kugira intambara nyinshi, ubwo murumva nyine umugabo yarakiri Nairobi, noneho ubwo abadayimoni akabohereza, kubera ko nahise njya mu mbaraga zo gusenga, ubwo abarukore bahise bamfata nyine banyikiza urukundo, baransengera, banyigisha uko basenga, ubwo nyine baransengera, banyigisha kwiyiriza ubusa. Ubwo natangiye nyine, ubwo abandi batangira bakizwa mu butesire kada, njye natangiye nyine niyiriza, mfata iminsi itatu, mfata iminsi ine niyiriza ubusa nyine, kuba ari bambwiye ko gusenga umuntu yiriza ubusa ari byo byirukana bata Dayimoni. Bene Data barokore baramfasha, Imana ibahe umugisha barokore. Bene Data ndabakunda, nkunda barokore, nkunda umuntu w'Imana. Njyuje ukambwira ngo uri umuntu w'Imana ushobora no kunyijyanira rwose. Nuko abarokore banyire ku rukundo, banyigisha gusenga, ubwo nayo nyine nkajya nsenga. Noneho abadayimoni ubwo baza, kuko ninjiye ahandi hantu mu zindi mbaraga, baza baje kunyica. Noneho kubera ko hari imbaraga z'amasengesho, baravuze ngo barazaga bagasanga muri icyo cyumba ndimo cy'amasengesho, ngo huzuye umuriro, ngo hari umuriro nyine wabatwikaga kubera imbaraga z'amasengesho. Noneho bakananirwa kunyica, bakongera bagasubira ku mugabo wanjye, nkabwira ati igitambo waduhaye cyatunaniye, ahantu hari umuriro kandi n'abantu bahari nabo ni imiriro, iyo tugezemo rero turashya, ntabwo dushobora kumubona ngo tumwice. Nuko ubwo umugabo akavuga ati ni mwongere mugende mugerageze. Ubwo biguma gutyo, noneho ademoni aravuga ati no, rero noneho wowe uzaze umushukashuke, umubwire, nuramuka uje ukamukura hariya hantu ari, ukamukura muri ziriya mbaraga arimo, ukamukura muri kiriya cyumba, ukamutandukanya na bariya bantu bamuhinduye umuriro, nabo ni imiriro. Ati dushobora noneho kumwica, maraso yacu tukayabona. Umugabo ati oka, ati nta kibazo, ati noneho njyewe nziyizira. Ubwo umugabo ubwo hari hashize nk'ibyumweru bitatu, hagati y'ibyumweru bitatu n'ukwezi byarananiranye, abohereza i Nairobi, abadayimoni bakanirwa bakongera bagasubirayo gutyo. Noneho umugabo aza ariyizira. Mureke mbabwire ubwo icyari kimuzanye, yaraje ngo kunkura mu barokore. Noneho kunkura mu barokore ni ukuvuga iki? Kunkura muri izo mbaraga ni ukuvuga iki? Yari kugerageza akankuramo kwizera, akanyumvisha yuko amasengesho ntacyo azamarira, abo barokore bambeshya, nashobora kuzakira, kubera ko abadayimoni bari bafite strategy, barazaga bakamzimbisha umubiri wose nka byimba gatana, ahantu hose nka byimba, amaguru akabyimba, bikazamuka mu ntege, mu matako, indi kabyimba, mbese it was too much. Bari bafite iterabwoba riteye ubwoba nyine. Bene Data, nimureke mbabwire, uyu mubiri ntacyo uvuze uzabora kweri. Uyu mubiri uzabora, Satana ugaraguza agatuko abishaka nuko abyumva, ariko ubugingo buri mu maboko y'umwami Yesu. Ubugingo nibwo Kristo ashaka, ubugingo nibwo Kristo yitayeho, ubugingo nibwo buzamusubiraho. Uyu mubiri nyine uzasubira mu gitaka ubore. Muzi ko twambaye kubora nyine tu, nuko bimeze. Nuko abadayimoni bakaza bakamzimbisha bikina ibiki byose,
ubwo rero niyo strategy bakoreshaga, babwira umugabo ati nuramuka umukuye hariya hantu ukamuduhereza atari muri ziriya mbaraga, ati bwo tuzamwica. Umugabo ubwo aravuga toke ati nzaza mubahe rwose. Umugabo ubwo arazamuka atega indege araza, ariko hagati aho ajya kuza niyumvisemo ko ngomba gusenga, mfata iminsi itatu ndasenga, ntabwo nari nzi icyo nsengera, gusa niyumvisemo muri njyewe ko ngomba gusenga. Naho n'umwuka wanteguraga Imana agira ngo inyambike imbaraga, kuko nari ngiye no gufesinga urugamba rukomeye, urugamba ntigeze ndwana, noneho byari yaraje birakomera, bibi bintu birenze noneho no gupfa narapfaga ngo umugabo amaze kuhagera. Noneho ubwo umugabo araza nyine, ubwo mfata igihe ndagenda ndasenga, mfata iminsi itatu ntazi impamvu. Mwene data, niwe yiyumvamo gusenga, ukiyumvamo ko ushaka gusenga, ukumva muri wowe urashaka gusenga, njyupfuka musenge, kuko hari ikintu umwuka abashaka gukora. Hari igihe cyane cyane iyo uri mu ntambara, hari igihe abashaka gukora izo ntambara, hari igihe abashaka kugucira inzira, hari igihe abashaka kukwereka strategi y'urugamba. Niwe yiyumvamo gusenga, ujye ufata igihe usenge, kuko ayo masengesho abafite impamvu. Nafashe amasengesho y'iminsi itatu, ariko mu rugamba rwose narwanye ibyo bihe byo kurwana ubwo burwayi bw'abadayimoni, kurwana n'abadayimoni nabimaranye hafi amezi, nabimazemo hafi amezi atatu. Ni ukuvuga ko imbaraga nambitswe mu minsi itatu narizirwanishije amezi atatu. Imana yacu ishimwe. Nuko ubwo nyine ndagenda ndasenga, ubwo narangije gusenga, narangije uwo munsi ngeze mu rugo ntayo nanywa n'amazi, numva aranterefoni arambwira ati Kigozi rero sori mumbabarire, ubwo ni izina ry'irisirino yakundaga kunyita, ya niryo bakundaga kunyita, hari igihe nyine ubwo bincika nkarivuga ko niryo yakundaga cyane. Noneho arambwira ati rero ati ubu ngubu naje, ati hanyuma rero ati ndagushaka. Ndavuga nti waje uranshaka? Ati noke, noneho rero nanjye ndimo gusenga, ni kandi ntabwo nshobora kureka gusenga, nubwo ngubwo urihangana uretse gatoya. Noneho arambwira tuya ati niki gituma umbwira ko utari buze? Ati ugomba kuza, ati kuko ndagukeneye, ati kandi ndagushaka. Nanjye ndavuga nti rero ntabwo nshaka kuva mu masengesho, nubwo ubwo c'était samedi. Noneho ndamubwira nti noneho ejo dufite amateraniro, nubwo urantegereza ejo nzabanze nterane, nubwo nimara guterana nubwo nzaza tubonane. Aravuga ati okay, nta kibazo, sinkubuza gusenga. Ati ngaho ugende usenge. Ati ariko ubwo ngubwo, ati ugende usenge, ati ariko ejo ndagushaka. Okay, nti nta kibazo. Nuko ubwo ngubwo mu gitondo nyine ndagenda, nuko ubwo mu gitondo ndagenda mbwira pasiteri, ni pasiteri rero umugabo yaje ni kandi aranshaka, nubwo rero ngomba kugenda nkamusubiza ibye, kuko njyewe nkimara gukizwa mu by'ukuri ikintu cya mbere nihanye, nahise nihana uwo mugabo. Nahise bamaze kusobanurira uburyo cy'umugore wa kabiri abari umujura, uburyo cy'abatari umugore wemewe. Ubwo mpita barambwira ati icyo kintu Yesu acyanga urunuka. Ubwo nahise numva umugabo wanjye mwikuyemo rwa rukundo rwose ruhita rushira, numva kabisa penda musezereye. Ubwo rero pasiteri ubwo ngenda ndavuga pasiteri rero umugabo yaje ni kandi aranshaka, nubwo ngubwo ngomba kugenda tukabonana, amusubiza ibintu bye mfite, hanyuma tugatandukana nkikomereza ubuzima bwanjye. Ubwo pasiteri arandeba arambwira ati Francine we, mbese nawe pasiteri nawe yumvaga, mwibaze icyo gihe cyose nababwiye kuva abadayimoni batangira kuza kugeza ahangaha tugeze, twari tutaramenya ahantu abadayimoni baturuka, bari bataratobora ngo bavuge ahantu baturuka, kandi muziki y'umudayimoni atari yavuga ahantu aturuka, ubwo nyine haba hakiri urugamba runini.
ariko pasiteri wanjye Imana imuha umugisha we yari afite impano yo kwerekwa ibintu nk'ibyo we yari yarabibonye abo yabonaga ngo abadayimoni baturuka ku mugabo wanjye ariko kubera ubwenge bw'abapasiteri nyine akavuga ati ndamutse mvuze ibi bintu na Francine byamugusha n'abantu byabagusha abantu ntibashobora no kubyemera ahitamo kwicecekera avuga ati ndamutse mbimubwiye wenda anavuga ko dushaka kumusenyera urugo mbese yumvaga ntashobora kubyakira kubera ukuntu bari bazi ukuntu mbanye n'umugabo rwose noneho ngo pasiteri arambwire ndambwira ariko ndabanza nterana ngo ndabanza ndaterana ndangije guterana arampamagara amaterana arangiye ansezeraho ambwira ati Francine rero ambwira ijambo rikomeye ambwira ati vore Francine dore ibiganza byawe kubaho kwawe biri mu kiganza cyawe cyangwa se gupfa kwawe biri mu kiganza cyawe ubu ngubu nushaka gupfura pfa nushaka kubaho urabaho arambwira ati narakwigishije ibintu byose narabikubwiye ati ngaho genda ubonane n'umugabo wawe arambwira ati ibyose narabikubwiye ati reka nkubwire ati nta n'umudiyakoni nkuha ngo aguherekeze ati ugende wijyane rwose wijyane mbese uko umwuka kuyobora abari kubigenza bene data abantu bose bari bafite amatsiko bumvaga ko ndi mu barokore kubera ko umugabo adahari noneho bakumva ko nindamuka mvuye umugabo naramukaje ubwo ibyabarokore nyine nzabivaho nkamusubiraho ariko ntago bari bazi ikintu Yesu yateye mu mutima wanjye nta n'umwe washoboraga kubimenya ni njye na Yesu gusa twibaniraga noneho ubwo ndagenda umugabo njya kumureba aho yari ari ubwo nari nabwiye nti ndaza premedi ubwo nsanga yanyiteguye yantekeshereje ibiryo muri resitora okay ubwo turagenda nyine ariko akabona si mukunze cyane nka mbere ubwo nyine we agashaka kunyereka urukundo murabyumva ariko njye nkamugendera kure nyine numvaga ntashaka ko ananyegera cyane nyine noneho ubwo turagenda tujya muri resitora turicara ubwo ndamutekerereza sheri ambwe se kigozi koko byagenze gute ngo nyine ndamubwire sheri rwose ndatangira ndamutekerereza noneho uko turi kumwe kwe yari yazanye na bya bidayimoni byose uko tuvuga akajya abimpakiramo noneho abimpakiramo ubwo noneho ndagenda ndabyimba koko umugabo nkamubwira ntureba ntidore ukuntu nabyimbye ntidore noneho nabyimbye cyane n'iki byose nkabimwereka avuga ati yo ati nibyo koko arambwira tuvaro Francine ati kugira ngo ibi bintu bishire ati rwose ati urabona ati ibintu bibyimbisha umuntu ati ushobora kurwaye nk'umwijima ushobora kuba warwaye nk'impyiko ntitubimenye ati ubundi nibyo n'izo ndwara zikunda kubyimbisha abantu gutya ati wararwaye rwose buri umuntu ukwitaho buri umuntu ukuvuza ati ubu nazanywe no kukuvuza noneho ati niyo mpamvu rero ati ejo nshaka kukujyana kuzajya kwa muganga ati hanyuma rero ati bakagusuzuma bakareba yuko hari indwara y'umunda waba urwaye kubyimbisha gutyo murumva ko kumbwira ngo njyane kwa muganga urumva ko iyo nemera kujya kwa muganga deja nabaga mvuye mu kwizera imbaraga za Yesu nkaba ngiye kwizera imbaraga z'abaganga noneho abadayimoni bakanyatakiraho ngaho ko mvuye mu kwizera mwene data ndagusaba izere Yesu wenyine niba warahisemo kwizera Yesu ukaba warahisemo gukorera Yesu korera Yesu wenyine satani ntakajya kuzana ngo akuvangira agire gutya agukure kuko uryo satani adukuyemo ukwizera aba yadushoboye ubwo nanjye agira ngo nkuremo kwizera just nemere kujya kwa muganga ni nemera kujya kwa muganga bamprofite banyicireyo ubwo umugabo arambwira ati rwose ubwo wenyine yari afite iryo banga arambwira ati rwose ati ndashaka kujyana kwa muganga ndavuga nti uke njye mu mutima wanjye mu by'ukuri numvaga nizeye imbaraga za Yesu ko arizo zizanyiza z'amasengesho ariko rero nambwiye ngo azanjyana kwa muganga ndatekereza nti umugabo nindamuka nanze ko njyana kwa muganga ashobora wenda kuvuga ko musuzuguye kandi abarokore bambwiye ko ngomba kumwerera imbuto ko mbese bambwiye ikintu cyo kwera imbuto njye nkumva ngomba kubyemera kujya kwa muganga kugira ngo mwerere imbuto ariko njyewe
muri njyewe nzi ko kwa muganga nta kintu bamarira ari Yesu nafasha ugomba kumvura. Noneho Yesu nawe ariko kamemo areba uko kwizera mfite ntiyatuma njya kwa muganga. Muzi ukuntu byagenze. Ubwo okay twaratandukanye ubwo hari ku cyumweru duhura, noneho ubwo dutandukana ku wa mbere arambwira ati noneho ubwo ejo tuzanza kujyana kwa muganga. Arambwira ati ariko se muri France waje rwose ubwo urabona njya kurara njyenyine n'iki byose, ubwo urumva yari ari muri hoteli kubera ko mu rugo nyine nta hari hakiriho, ubwo niberaga mu cyumba cy'amasengesho abana nyine ubwo babaga mu nshuti nibo bari babafite nyine. Arambwira ati dore ntago nari kujya mu rugo nta muntu wari atundi muri hoteli atubwo koko waje tukajya. Ndabwira nti uretse no kujyana nawe muri hoteli ni ubungubu uretse no kumbwira ngo tujyane no kureba hoteli urimo yonyine ngo nyirebeshe amaso ntubu sinshobora kuhareba. Umugabo aravuga ati noneho byarakomeye. Noneho arambwira toka ati ngaho genda atubwo ngubwe ejo ati tuzabonana noneho nkujyane kwa muganga. Bene data yahise yishima yumva ko noneho ubwo ningera kwa muganga nyine abadayimoni bazaprofita nyine azaba nkuye mu kwizera azabatumye nizera izindi mbaraga zitari za Yesu, ubwo abadayimoni nyine baprofite babone breshe binjiriremo noneho banyice. Noneho ubwo ndagenda njya kurara ku mudamu wari inshuti yanjye w'umurokore, ubwo buri wese nyine yari afite kubera ko umugabo yaje abantu bose bari biteze ikintu kiri bubi. Ku ruhande rw'umugabo we yari afite ibanga nyine yumva ko agomba kuza nyine kunyica kunanga. Abapagani nabo b'inshuti zacu n'inshuti z'umugabo bari barababaye cyane ngo abarokore barantwaye, ubwo bo bari bafite bashakaga kureba uburyo ki noneho ngiye gukoza abarokore isoni nkava mu barokore nkongera nkasubirana n'umugabo. Abarokore nabo bari bafite umubabaro bavuga bati ubu Francine agiye kugenda agiye kubana n'umugabo noneho arapfa burundu, ubwo bo bumvaga ko nyina buri wese yari afite ukuntu yabifataga mbese ibyanjye. Noneho ubwo ndagenda njya kurara kuri uwo mudamu arambaza teste bite byagenze gute, nabwo yashaje nabonanye n'umugabo twaganiriye n'ubungubu rero ntiyambwiye ngo ejo azanjyana kwa muganga, ubwo mubwira ibyo twaganiriye byose. Uwo mudamu bene data nimureke mbabwire, unuzajya uvugana n'umugenzi wawe cyane cyane umurokore, ndavuga umurokore mwemeso, ujye wumva amagambo akubwira cyane cyane iyo uri mu bibazo by'uburwayi by'ibigeragezo biteye ubwoba byo mu rwego rwo hejuru. Hari igihe Imana imukoresha ikamuvugisha ukagira ngo niwe uri kuvuga kandi ari Imana iri kuvuga. Uwo mudamu Imana yaramukoresheje arambwira ati senge nti ati ko wari waremeye ko imbaraga za Yesu arizo zizakuvura, ko wari waremeye amasengesho ko ari azakuvura, ibyo kujya kwa muganga ubizanye ute? Arambwira ati rero reka nkubwire, niba wemera ko amasengesho ari azakuvura guma mu masengesho ugume mu cyumba bagusengere, niba kandi wemera ko kwa muganga bashobora kukuvura ntabwo ugomba kubibangikanya, ubwo uzagenda ujye kwa muganga nyine bakuvure amasengesho uyashyire ku ruhande. Bene data iryo jambo yambwiye ryamanukanye imbaraga muri njyewe mpita ibyo kujya kwa muganga mbivamo. Sinamubwira ko mbivuyemo ariko mu mutima wanjye bihita byihanaguramo ko ntagomba kujya kwa muganga. Ubwo ndagenda nyine turiganirira tujya kuryama, ubwo mu gitondo umugabo yari yiteguye yuko ari ndi bujye kwa muganga, ku buryo nimureke mbabwire imo yarazi ko uwo munsi ndi bupfe, yarazi ko nyine kuryo demoni barambwira ati nitugira Imana tukabona gusa atwemerera akajya kwa muganga, ati ntitwemera ko anararayo turahita tumwica kigerayo noneho bazane nyine bazamura umurambo. Ku buryo n'imodoka yari kunjyana kwa muganga yari yashatse imodoka y'ikamyoneti
donc yateganyaga ko ndi bugene ndi muzima ariko ikagarukana umurambo nyine ujyanye muri za morgue. Noneho ubwo bene data byari bikomeye, ariko ndashima umwami wanjye, ndashima Yesu, hari imbaraga z'igitangaza. Bene data turashinganye, ubwo turi mu maraso, ubwo turi mu mwami Yesu, ubwo turi mu mbaraga za Yesu, ubwo turi munsi y'amababa ya Yesu, ubwo turi munsi y'umusaraba wa Yesu, turashinganye. Satani yaratsinzwe, ntagutera ubwoba, ntakuzane witera ubwoba. Ahari waba uri mu ntambara, waba uri mu bigeragezo, waba uri mu makuba, waba uri mukaga, mwene data izere Yesu nkuko namwizeye akankiza impfu zirenze eshatu cyangwa enye. Ubwo umugabo mu gitondo ngibwo nari nabivuyemo, umugabo arantegereza aritegura, saa moya ziragera, saa mbiri sinagenda, saa tatu arambura, saa ine arambura, saa tanu arantegereza arambura, saa sita, saa saba, bigeze saa munani arantelefona ambwira Kigozi uri hehe? Ndavuga nti hano kuki utaje ngo nkujyane kwa muganga? Ndavuga urabizi nibyo kwa muganga nabivuyemo ntaho ngiye. Baba we bene data narabimubwiye, noneho ati umutwe amera nk'usezi, arambwira ngo ke nta kintu mvugana nawe, nta kintu ngera kuvugana nawe, none aha ngaha ngwino ndagushaka. Ndavuga kura nshakira iki? Arambwira ngo ndagushaka ngwino. Ndavuga nti oke ndaje. Ubwo ndagenda nyine yambwira aho yari ari, ndagenda nsanga ari kumwe n'abagabo nyine b'inshuti ze, babandi b'abakungu basangira n'iki byose biteretse, ubwo nyine babona ndaje. Ubwo dusa nyine n'abafata akantu k'akihugiko gatoya nyine, ubwo arambwira tuva Rukigozi ngomba kukujyana kwa muganga, dore urimo urabyimba ku cyundo. Ndavuga nteka nkubwire ntaho njya, nti aba bantu bose bari hano nta n'umwe ushobora kumvura, aba banedayeri rivuro tujyo nta n'ubwo ari hopitali, ni akavuriro kameze nka dispensaire, nta mudokiteri uhari, abahari bose ni abasista medical, ntabwo nshobora kujyayo. Umugabo noneho mwanze kujya kwa muganga burundu, ata umutwe ahita ahaguruka abwira abantu bose bari barahungaho ngo bamwe abantu umwe ngo uyu mugore ngo dore ararwaye, ngo arwaye abasobanura ukuntu arwaye, ngo none ngo abarokore baramushutse ngo bazamuvura, ngo dore ngo agiye gupfa, ngo naramuka apfuye ngo amaraso ye ntazambarweho, ngo ubungubu ngo nari naje ngo ariwe nje kuvuza, ngo none ngo yananiye, ngo ibindi biramureba. Nanjye mpita mpaguruka muri abo bagabo bangana gutyo. Ndavuga nti mureke mbabwire, nti uwo nizeye afite imbaraga, uwo nizeye azamvura, nta mbaraga zi, nti uwo nizeye ndamwizeye afite imbaraga azamvura, ndangije ndigendera. Maze kugenda ubwo abantu bose nyine barumirwa, basigara bavuga ngo uriya mugore agiye gupfa, n'iki byose ngo baramukore baramushutse. Ubwo ndagenda mpita ninjira mu ishopu y'umurokore wari uri aho ngaho hafi. No ubwo twari twegeranye aho twari turaho ngaho duhagaze, donc hari iruhande rw'iyo shop. Ubwo umugabo ubwo abademoni baramubwira ngo none ngo kwagiye ngo kandi ngo yari yatubwiye ko ajya kwa muganga akaba ari tumwicira ngo biragenda gute. Uwo mugabo arabwira ati noneho nimugende, nimumukurikire mumwice ngo uriya noneho ndamubahaye, mugende mumurangize. Ubwo aho nari ninjiye muri iyo shop y'uwo murokore mwene data, ngize Imana nsanga Yesu yabiteguye, nsanga yo pasiteri wanjye, nsanga n'undi mubwo nafite abapasiteri babiri, nsanga bariyo n'uwo nyiriduka niko yari mu diakoni. Noneho ubwo ngubwo yari umubwiriza butumwa, noneho ubwo ngubwo pasiteri akindeba mu maso ngo we yahise ambonamo urupfu, kuko yari afite impano nyinshi zo kureba kudiscovering ibintu bibera nyine mu buryo bw'umwuka. Ahita angwa mbona ambwira ati Franci amakuru yawe ni meza. Ndavuga nti pasiteri ntuya nti arambwira ati wembeshya ntabwo ari meza, mu gihe ntibivuga kuko umugabo yari yohereje abademoni noneho ngo banyicire aho ngaho, mu gihe ntibivuga navuga nti pasiteri ntindapfuye. Ubwo mpita mpfukama, ubwo ndavuga nti sengera, nimusengera ndapfuye, nimusengera ndapfuye. Yaba we ubwo ndapfukama, noneho mpfukamye pasiteri atangiye gusenga, abadayimoni babinjije amaraso baranywa. Ndabyibuka icyo gihe namanutse
noneho ndapfa neza neza ndapfa burundu. Ubwo namanutse uko nagendaga mfaranye avuga ngo amaraso ya Yesu, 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 mu gihe umwuka uheze neza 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 neza, nibwo navuze nti igare, igare riraje. Namwe murabizi ikigare rivuga, rivuga urupfu. Ba pasiteri barumirwa ubwo nyine ndapfa, ibimenyetso byose byogaragara ko napfuye, mbese nitamba umurambo nyamurambo nyine. Ubwo abadayimoni bati turamwishe nyine, noneho birarangiye. Nta ubwo bahita bamvamo, bahita basubira aho umugabo yari ari, baramubwira bati noneho turamwishe, birarangiye, turamurangije. Ariya maraso ya Yesu arantangaza, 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 ariya maraso ya Yesu arantangaza. Bene data, ariya maraso ya Yesu arantangaza, ariya maraso ya Yesu aho yankuye, ibyo yankoreye, ibyo yankijije arantangaza. Ubwo ba pasiteri, ubwo noneho uko napfuye mvuga ngo maraso ya Yesu, noneho abadayimoni bamaze kurekura, baragenda bamaze kubwira umugabo nyine ngo baranyishe birarangiye. Ubwo uko napfuye mvuga ngo amaraso ya Yesu, donc abademoni bari barimo banywa yabo imicafu, maraso nyine byabo barimo banywa, bari bayahawe, noneho Yesu nawe nawe ndimo mpamagara amaraso ye, nuvuga amaraso ye noneho niyo yamanutse. Bene data, ndagira mbabwire ko ubu ngubu uyu Jeanne Francine muvugana, amaraso mfite nabwo ari ayo navukanye abademoni barayanyweye, imicafu baranywa, indwara zari zirimo baranywa, noneho Kristo anyihera amaraso ye. Ubu ngubu ufite amaraso mashyashya ya Yesu. Noneho ubwo ngubwo ubwo noneho abapasiteri arambaza ati Francine, ni ibiki biri kuba? Ndavuga nti rero, ndavuga nti nari ndi kumwe n'umugabo ntari hano hafi. Arambwira ati niyo mpamvu, arambwira ati noneho ubwo nyine mbabwira ukuntu byagenze, arambwira ati niyo mpamvu, arambwira ati noneho wowe manuka, arambwira ati dore urugamba rubaye rurerure, ati ibintu noneho ntibisanzwe, ati ngaho manuka use n'ugenda gato. Ubwo bari bafite imodoka, ati noneho ntago twasohokana, noneho batwica bakaturangiza, dore bari hano hasi, kuko uwo mugabo yaravuze ngo abapasiteri banjye azabica azabagirira nabi ngo bamutwariye umugore. Noneho aravuga ati noneho njyewe wowe umanuke gatoya, natwe tuzanye imodoka duhite tukujyana mu cyumba tugusengere, noneho turwane intambara. Ubwo ngubwo hagati aho ngaho Imana yari yatumiye abantu, kuko hari yabonaga ko hari urugamba rukomeye cyane. Noneho nyura imbere y'uwo mugabo nyine, ni nsohotse, abadayimoni barambona nyine, baramubaza ngo ko twari dusize tumwishe, bigenze bite noneho ko nanone ari nguriye? Umugabo aravuga ati namubahaye mugende mwirwarize, nta kindi nguriya, mugende mumwice. Ubwo ngubwo abadayimoni baba baramanutse, ubwo ndaza nkura n'abapasiteri banjye banshyira mu modoka, ubwo tunyura ku indi shopu y'undi mudiyakoni dusangayo n'umupasiteri. Ubwo twari tumaze kuba abakristu, bari bamaze kuba itimu nini, noneho za mbaraga z'imiriro abadayimoni bavugaga zari zimaze kuba nyinshi kabisa. Noneho ubwo tugiye kuruhuka ku ishopu y'umudiyakoni kugira ngo tubone uko tumanuka dukomeze tujya ku rusengero, ubwo nagombaga guhita njya mu cyumba kugira ngo bansengere. Noneho ubwo muri iyo shop aho twari turi banywa agafanta, abadayimoni noneho baraza barongera bantura hasi nanone. Ariko noneho hari hamaze kuba abapasiteri nka batatu, abadiyakoni bangaye, umukirisitu nawe hari umukirisitu waruje, noneho bafite imbaraga bye za zindi, ari imiriro kabisa. Noneho ubwo ngubwo abadayimoni barongera baraza bantura, siko muzee yarababwiye ngo nibaze noneho banyice nanone. Hey, banuye hasi, noneho imbaraga
pastera ako ni barasenga barasenga uwo noneho iyo saha nibwo abadayimoni batoboye barivuga burya rari umudayimoni yivuze aba yatsinzwe n'urumaroma biba urugamba ruba rwamunaniye mu byukuri aba yaneshejwe noneho ubwo nibwo bavuze barivuga noneho abapasiteri bavugisha muraturuka he aravuga ati turaturuka bavuga ko ari umugabo ubohereje wanjye bavuga ukuntu byagenze ukuntu ubwo niho bahise nyine bamena amabanga yose bavuga ukuntu amafaranga ubwo butunzi afite abuhabwa na satane n'abadayimoni bavuga ukuntu bahanye ibyo bihango ko azajya baha igitambo cy'amaraso uko agiye gutangira business isha bavuga ibintu byinshi ibyo byose nyine na nimeraga mbabwira nyine ubwo nibwo babivugiye aho ngaho bati none rero ubu ngubu tuje kumwica ni igitambo twaramuguze bavuga ngo andi madorari bahaye uwo mugabo ngo amadorari 45,000 ngo yabiguze ikamyo ngo songa ubu nyine ngo n'igitambo cyacu ibintu byinshi cyane nyine abapasiteri bambwira ati ntabwo mumwica rero ubu ngubu arashinganye nabo bakavuga ngo n'ubundi ngo byaratuyobeye ngo ubundi ngo nta gitambo ngo ajya duha ngo kitunanire ngo ariko ngo uyu nguyu ngo niwe wa mbere ngo rwose ngo ya twagerageza kumwica ngo bikanga ngo natwe byaratuye ariko abadayimoni avuga natwe byaratuyobeye abapasiteri ntimushobora kumwica rero ari ahantu nyine agoswe n'umurata ubwo muzashya mushire nuko ubwo ngubwo bene data ubwo rugamba ruba rurakomeye ariko ndagira ngo nkubwire mwene data hari imbaraga z'igitanga imirimo y'Imana nimureke mbabwire muri Yohana ibice 9:3 havuga inkuru z'umuntu wavutse ari impumyi impumyi yabuvukanye noneho abantu baraje babaza Yesu arabaza ati ariko se mwami uyu niwe wakoze icyaha cyangwa se ababyeyi be nibo bakoze icyaha Yesu yabashubije ijambo ryiza cyane arababwira ati ari uyu nta cyaha yakoze ari n'ababyeyi be nta cyaha bakoze atahubwo kwari ukugira ngo imirimo y'Imana imbaraga z'Imana zigaragarire muri we Imana itugirire neza ni ukuvuga ko hari igihe Imana ijya yemera haleluya hari igihe Imana ijya yemera ko imirimo yayo igaragarira muri wowe cyangwa se igaragarira muri njyewe kadusome mu izina rya Yesu harabo ngo akije kumurongo Yohana ubutumwa bwiza bwa Yohana ibice 9:3 aravuga ngo Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be ahubwo nukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we amen bene data hari igihe Imana ijya yemera kugira ngo imirimo y'Imana kugira ngo imirimo ye yerekanirwe muri wowe nanjye ndashima Imana cyane kuko Imana yemeye ko imirimo yayo igaragarira muri njyewe hari abantu benshi cyane bakize kubera ukuntu babonye nari meze hari abantu benshi cyane bize Imana hari abantu benshi cyane bamenye ko burya koko Imana ibaho hari n'abandi banamenye ko rega abadayimoni babaho hari n'abandi bamenye ko Satani abaho hari n'abandi babashije kumenya itandukano riri hagati y'imbaraga z'umwijima n'umucyo mbese ndashima Imana cyane ko nanjye hari imirimo y'Uwiteka yagaragariye muri njyewe Imana ihabwa icyubahiro noneho ubwo turamanuka turagenda tujya mu cyumba ubwo noneho iryo joro ryose habaye intambara zikomeye abadayimoni barivuga abadayimoni banga kugenda abanyamasengesho barasenga ubwo abanyamasengesho bahita baza bahita bafata amazamu ubwo noneho habaye intambara zikomeye urumva ko noneho yari ari hafi yanjye abadayimoni bakagenda bakaba mugeze bati aratunani umugabo akavuga ati nimusubireyo ubwo mbese biba muri iyo mikino ariko ndashima Imana ubwo ku munota wa nyuma nyine dayimoni baragerageza biranga birananirana abanyamasengesho bafata umwanya mwiza wo gusenga ubwo nanjye banyigisha uko nsenga ubwo nanjye saranyigishiriza nimureke mbabwire nabanye na Yesu nimureke mbabwire nabonye Imana nabonye imbaraga z'Imana nabonye gutabarwa kw'Imana bene data hari byinshi cyane ubwo ntavuze hari byo nasimbutse nababwiye ko ubuhamya ni burebure cyane ariko nagerageje gukora uko nshoboye kugira ngo mburezime
ntabwo nabivuga ngo mbirangize. Hari abantu benshi bagira amatsiko bakaza tukiranywa nkababwira bakanga guhaga bati dusubiriremo, ariko ndashima Imana byageze aho ngaho nanjye ndakomera. Abanyamasengesho bangisha gusenga, ndasenga rwose. Yesu aranyigisha, Yesu abana nanjye nakiriye mu mutima, Yesu araneshereza bene data. Ubwo abadayimoni bageze aho nyine birananirana, babona ko ari imbaraga z'igitangaza ziri ahantu ndi, babona ko batahangana, abadayimoni bararangije bararekura baragenda. Ubwo rero ndashima Imana ndi muzima ndamahoro. Ubwo nyine ibyo ntambara zose zamfashe amezi nk'atatu niba nibuka neza. Ubwo ayo mezi atatu narindi kugasambi mu cyumba, narindi kugasambi mu cyumba niho naryamaga, niho niberaga. Ubwo ngubwo rwose Imana yanjye ishimwe kandi ihabwe icyubahiro ko yankijije. Bene data, ntitukirukanyira ubutunzi, ntituba tuzi aho bwavuye, ntitukabona abo bantu batwara imodoka, ntitukabona aba bantu bo mu rwego rwo hejuru bakize ngo tuvuge ngo ese buri. Nimureke mbabwire ntago ntushobora kumenya ibibera muri iyi si, ntushobora kumenya uko ibintu bimeze. Ariko ndashima Umwami kuko ajya dusobanurira, ajya dusanga, akatubwira ibye. Kandi nawe rwose iyo wamwizeye akubera umwami mwiza, akagutabara mu bikomeye, mu biteye ubwoba. Ajya atanga ingabo nyinshi, niko ijambo rye rivuga ngo zatanga ingabo nyinshi ngo zipfe ku bwacu. Bene data, hari ingabo nyinshi cyane zapfuye ku bwanjye. Bene data, nabonye Yesu atabara, nabonye urukundo rwa Yesu. Hari igihe Imana ibahe umugisha bene data, nshuti z'umusaraba. Nimureke mbabwire, turavuga ngo tugasenga ngo Imana ngo Yesu ngo dutwikirize amaraso yawe. Muvuga ayo maraso mu by'ukuri, muramutse mumenye imbaraga ziri muri ayo maraso. Njye narazibonye gutya face to face, hahandi navugaga ni amaraso ya Yesu, amaraso. Abadayimoni bagahunga, abadayimoni bagashya bagashira kubera iryo zina Yesu, kubera iryo zina amaraso ya Yesu. Ndashima Imana rero ko ndi muzima, ndashima Imana ko ndiho, ndashima Imana ko ndi umubyeyi ushima Yesu, ndashima Imana ko Yesu yanshyize mu murimo we, ndashima Imana ko Yesu yampaye kumuvugira. Bene data, iyo ataba Yesu ubimva yanjye iba yaramezeho ibyatsumba, naramaze kwibagirana, ubu mba nkubitwa ibiboko kwa Satani. Ariko ndashima Imana ko umunsi umwe uyu mubiri wanjye numara kubora, umaze kubora, amaso yanjye azareba umwami wanjye, n'amaso yanjye azamureba ntabwo ari ayundi. Iryo ni ijambo ry'Imana, niko y'ubu yavuze ati umubiri wanjye numara kubora, amaso yanjye azabona umwami wanjye. Haleluya, rasate pareshere rosati karasandeshe parosandete, maso yacu azamubona, ntabwo ari amaso yundi azamubona, ahubwo n'amaso yawe, n'amaso yanjye, niriya sandeshe takere seta ke ropasa, nitubana nawe amahoro. Haleluya, tukomatana nawe, amaso yacu azamubona, uyu mubiri wacu numara kubora. Bene data, nshuti z'umusaraba, nakwifuriza kuguma mu mwami Yesu, nakwifuriza kubana na Yesu akaramata, kuko niwe wenyine ufite imbaraga zihagije, niwe wenyine ufite imbaraga muri iyi si, niwe wenyine ufite imbaraga no mu ijuru, imbaraga zirya izindi, imbaraga zirwanya abadayimoni, imbaraga zisenya Satani, imbaraga zanesheje. Mana yacu ishimwe kandi ihabwe icyubahiro. Nagira ngo rwose mbaganirire, mbakumbuze, mbabwire imbaraga z'umwami Yesu. Urushaho gushikama, urushaho kubana nawe, urushaho kumwizera, urushaho kugendana nawe. Mu kazi umuhamagare, mu bibazo umuhamagare, mu rugo umuhamagare, mutware wawe nagende umutwikiriza amaraso ya Yesu. Mwana bana
ni basoko batwikiriza amaraso ya Yesu nujya kuri muvyeyi cyangwa se nawe mu papa nukuri ndagira ngo nkubwire imbaraga ziri mu maraso ya Yesu nukuvuga ngo ninge narazibonye ibyo byose nkubwira nakijijwe nayo maraso ya Yesu nakijijwe no kwizera amaraso ya Yesu nakijijwe no kwizera imbaraga ziri mu maraso ya Yesu umwami wacu Yesu abagirire neza ni Jeanne Francine mwaganiraga wabwiraga imbaraga z'Imana kandi nayo nakwifurizaga kuguma muri Yesu iminsi yose haleluya kubera ko aratuzi kandi azi n'amazina yacu Yesu rero yaguhamagaye agufiteho umugambi Yesu yaguhamagaye kuko hari icyo yagira ngo uzakore muri uyu muri ubu bwami muri iyi nzira y'ubwami bwa haleluya umunyabyemye ngo niba utari n'intyoza ngo vuga gusa ko Yesu akiza ibyo ngibyo biraba bihagije bwira umuntu ko Yesu amukunda ibyo biraba bihagije nanjye nifuje kuganira namwe haleluya kuko nzi ku mwami wanjye ashobora byose kandi ntakibasha kurogoya imigambi ye Imana ibahe umugisha ndabakunda uwiteka abagirire neza Jeanne Francine mwaganiraga shalom shalom.